Noneho usigaye wiyambura uniform ukazijyana mu gikapu kugira ngo batabona ko usaziye mu ishuri. So wagiye wemera ubukecuru bwawe n'undi ko usaziye mu ishuri. Cyakoze Vincent sha, ndamubabariye. Harya no kugutereta nawe ukundana na Vincent, si nta nubwo abakene mushaka kubona urwego rwanyu muriho, muba mushaka kwirirwa mwisimbukuruza. Ese ubu nkawe urabona yagukunda koko? None umuntu w'umukecuru usaziye segonderi, iyo wirebye ukareba na Vincent, ubona yagukunda koko? Kuki mutajya mumenya urwego muriho? Ngaho se mbwira ma, ngo usigaye ukundana na Vincent? Nicyo gitumye nangira se. Se nta nubwo uzi amateka mfitanye na Vincent, ku buryo wifata ukajya kumwishinzaho kugira ngo byibuze ukundi ubone minerval? Byibuze none ubwo unireba ngo urebe ko wasaze mu ishuri. Reka nkubwire sister, simbizi icyo uri cyo, nta nubwo nkeneye no kukimenya. Sinzi niba uri umukobwa, sinzi niba uri umumama, ntabwo nkeneye kumenya ibintu, sinzi n'icyo ukora. Gusa njye ntabwo njya ntongana. Ugomba kumenya yuko ndi umugore wa Vincent rero. Nta kibazo. Ibyo uri Ibyo ngibyo. kwigira uva ku ishuri ukubita inifomu mu gikapu kugira ngo azakunde akubone nk'umuntu ukuze, nk'umuntu w'inkumi, ibyo ntacyo na kimwe bindebaho. Abakene kuki mutamenya urwego muhagazeho? Gusa icyo nagusaba yewe madamu, nimba uri na madamu no kuko ntabwo bindeba, icyo waba uri cyose kuri we, menya urwego uriho umureke, kuko ni umukunzi wanjye w'ibihe byose. Wasoje kuvuga? Wabyumvise? Ahubwo bishyize amatwi yawe wabikurugutuye. Cyane, nabyumvise. Yego. Ahubwo wowe wasoje. Icyo waba uri cyo cyose rero, umukobwa mwiza, icyo nakubwira, banza wige pe, banza wige usoze, kuko ubu nanjye nagiye kwiga ndasoje. Ntaje rero ari urukundo rwanjye runzanye. Vincent twarakundanye guhera kera, dufitanye amateka. Sinzi impamvu abantu muba mushaka kuba bagateranya, mugashaka kujya hagati y'abantu mutazi ukuntu bahungiye. Nkawe urakiga, uracyari umwana, urakiga nako nimba ari umwana umwe n'umukecuru, kuko ndabona usa nk'umukecuru usigaye gukubita inifomu mu gikapu ubundi ugataha kugira ngo bakone nk'umwe. Ikintu nagusaba rero, muveho cyangwa nkwereke yuko nshoboye, sibyo? Ndi kurwanira urukundo rwanjye.